So ubushize nakubwiraga uburyo wacuranga sindagira nsanga nkwereka introduction icya mbere nakubwira nuko irimo izire iriho re igonje yakaka akagahera ukimuka ukava mu kazu ka kabiri ukajya mu ka kane gutya ukayifatira rimwe kabiri gatatu kane ahabanza ukimuka nanone ukajya mu ka gatanu ka gatandatu ukava muri aka ka gatandatu ukajya mu ka karindwi ka munani ka cyenda ka cumi gutya aka cyenda na ka cumi sinzi niba ubibonye igire ubundi reka mbikwereke gatoya iyo ufashe fa gutya ukimuka ukaza hano so narabikweretse ariko fa so ra si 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 do do si ra so fa mi re do uhereye kuri fa niyo mpamvu njya nkubwira nti ugomba kwiga inota ryose kuko buri nota riba rifite shape yaryo n'amanota agendana niyo shape y'iryo nota nkanga urabona fa so na si hano rero nahangaha muri iyi re mba ngiye gukora nk'ibi bya fa ngiye gufata inota rya re muri shape yaryo ariko mbifatira mu kandi kazi tugiye gukora gusa utundi tuzaza nyuma yaho mugabo wanjye tantantan fasha umurya wa mbere n'uwa kane ubwo nyine ni gutya tantantan ncuranga umurya wa kabiri uvuye hasi noneho nshyizeho ka gahera ngakuyeho mugabo wanjye mugabo rangarye nagutse disi noneho nimutse njya muri ka kazu gakurikiraho ka kane disi nagusanze disi noneho ka kazu ngafatana na ya na ka gahera re yaho mpafatiranye ifatana na ka gahera disi na none ncuranga uwa kane n'uwa mbere disi na gusa disi na gu tan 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 re tan tan re tan tan re noneho nyifata nta ka gahera katariho mfata kariho ndanarekura ndi gucuranga uwa kane n'uwa gatanu nanze ni sanze ni sanze ni sanze ni la iyi ni ya rupe tan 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 re aka niko nshaka kumenya mugabo wanjye mugabo wanjye mugabo nkunda ngarukira disisi nagusenze disi nagusanze nisanga kuva noneho
twagiye handi mukacyenda na cumi noneho mbere yongeye urugorwa nandagara nkagandurwa n'abagenzi. So ahangaha twari tutarahagera, reka nsubire hahandi ahangaha ndahakwereka nyuma nongere ngusubiriremo. Mugabo wa mugabo wanjye mugabo nkunda ngarukira ndasisi nagusenze ndisi nagusanze nisanga kuva mu bwangavu no mu bukumi bwanjye bwanjye. Akangaka ntabwo karimo, sorry mba nkongeyemo ariko sorry. Nakangaka nashaka kumenya. Mugabo wanjye mugabo ta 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 ta. Ndumva aho uyu munsi wamenyaka, ubundi nkazaguhana kandi nyuma.